Murawa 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 mwiriwe neza mwese bakunzi ba Hot 250 TV yacu yizewe twagiye rero iwacu mu cyaro bakunda kurya ibishyimbo abenshi babyita inyama ntibabonye ibishyimbo barishima ko babonye inyama babonye ryafunguro ritwongerera ubutare mu mubiri ngira ngo abo twari turi kumwe mu gitondo nawe babwiye ko ibishyimbo ari ingenzi mu kutwongerera ubutare bityo tukagira n'amaraso meza kandi ari ku rugero ntugire ikibazo cyo kubura amaraso make uyu munsi rero mu cyaro cy'iwacu tugiye gukwereka uburyo wategura ibishyimbo ku bundi buryo niba utabikunda cyangwa se wenda niba ubibona ukumva ntabwo bigushishikaje ushobora kubitegura ku bundi buryo kandi bukakubera ifunguro ryiza cyane ndetse n'abana usanga badakunda ibishyimbo cyangwa se bibagora kubihekenya bataramenya kurya neza buno buryo ngiye kubwira wabutegura kandi ibishyimbo byawe bikaryoha bikagenda neza cyane ifunguro tugiye kubabwira ni ibishyimbo byatetswemo igihembe abenshi barakizi ni ibishyimbo ibi bishyimbo byari byumye nabanje kubitumbika urabitumbika mu mazi nibura niba ari amazi akonje urategereza amasaha 8 kugira ngo bitumba bimere neza niba utabitumbika icyo gihe kingana gutyo ushyushya amazi yamara gushyuha ukabimenamo ugategereza nibura nk'isaha cyangwa se amasaha 2 bigatumbama neza nk'uko mubibona uko nguko urabona ko igishyimbo cyacu cyatumbamye guteka rero igihembe ikintu cy'ibanze ni ibishyimbo ibindi turi buze kongeramo ni bituma cya gihembe cyacu kiryoha harabongeramo intoryi uyu munsi turi buze gushyiramo intoryi mu gihembe cyacu ariko sinirengagije mu cyari iwacu bashyiramo imbwija idodo cyangwa se inyabutongo hanyuma abandi bagashyiramo indagara sinzi niba karoti zijya zijyamo ariko biterwa n'uruboga ukunda biterwa n'imboga ukunda ibishyimbo yabitetse mu gihembe ibisosi nziza n'aho waba ufite ubugari waba ufite akawunga waba ufite ikijumba ukarya igihembe kandi kiryoshye neza cyane nitwa Isabelle Dusengimana icyo nkubaza cyangwa se icyo nkwifuzaho ni subscribe kanda kuri subscribe wibuke no kunzogera kugira ngo video yose nshyizeho ijye kugeraho nk'uko nakohereza message ugiye tubona ko Isabelle postings ibyo nabyo bizaba ari ikintu cy'ingirakamaro mu gutangira rero byatumbamye neza ubirekera mu mazi kugira ngo bitaza kwisubira ngo usange ugiye kubitonora birakomeye ufite ndetse n'agasorori ugiye gutoneramo cya gihembe nako gasaba kuba karimo amazi makeya kugira ngo ubitonorere mushyiramo hariya giye kwangirika gahunda rero ni ugutonora igihembe ugenda ufata igishishwa ukagikuraho hanyuma igishyimbo cy'imbere akaba aricyo gisigara hari abajomba urwara hari abagera gutya kigatonorika biterwa na tekinike yawe yo gutonora igihembe ariko ngiye njomba gutya ubundi igishyimbo nkagikuramo neza cyane mwibutse ko ntabwo ibingibi bikora ku bishyimbo byumye gusa ufite n'igitonori ko biroroshye igitonori ntabwo wirirwa utumbika hoya igitonore ni ugushyira mu mazi akonje ukongeramo akunyu gake ugasa nk'uvunga gutya kugira ngo igitonore cyoroshye ibyo biroroha kugitonora kandi igihembe cy'igitonore nacyo kiba kiryoshye rero nahisemo gukoresha ibishyimbo byumye kugira ngo muze kubona uburyo rwose igihembe ugitegura kikaryoha cyane abashaka kumfasha gutonora kino gihembe n'abashaka kurya uyu musosi w'ibishyimbo ni karibu murabona mu mazi ukuntu kiba gisa ahangaha ubu iyo umaze kugitonora gikuyeho ibishishwa mwibutse ko ibishyimbo ari ingirakamaro kandi buri wese ubundi abashishikarizwa kubirya kuko bidutungira ubuzima aha igihembe cyacu rero twagitonoye cyose cyamaze gutungana murabona ko bya bishishwa byose twabikuyeho iyo umaze kubitonora gutya shyira mu gikoresho kinini buki ukabironga ubundi ukajya guteka ukajya kubicanira kubitogosa isafuriya iratunganyije iroza neza shyiramo cya gihembe nubwo kitaratungana neza ariko ubungubu iyo byamaze kuvaho ibishishwa ubundi kino kiba ari igihembe ushyiremo byose nurangiza ushyiremo amazi ahangaha arahagije hanyuma nurangiza cyane ubundi upfundikire n'ibibira urashyiramo akunyu ubundi utegereze ndaza kukwereka uko wongera kubigenza hanyuma rero urategereza igihembe cyacu kigashya ubu ngubu igihembe cyamaze gushya ubu twagitogosheje ubu ngubu cyahiye kugira ngo mbibereke neza ushobora kukinomba kikaba nk'inombe
hanyuma turafata intoryi kuko nabwiye ko igihembe cyacu tubibuze gushyiramo intoryi turazishyiraho gutya hejuru kitarakama neza turazishyiraho hejuru kugira ngo zise nk'izikubitwa na wa mwuka zoroshye kugira ngo kugikaranga biri buze kutworohera mu bakecuru bo mu cyaro ubundi ntabwo bakunda amavuta usanga kizimo gutya intoryi yakongeramo akunyu akarunga ubundi akanumba akaza kurya igihembe kimeze neza ariko twese turi buze kugikaranga turategereza intoryi zamara gukubitwa na wa mwuka zitangiye nyine kubona zoroshye turaza kuzikaranga rero igihembe cyacu nk'ubu kiri hafi gushya igihembe cyacu urabona ko rwose intoryi zahiye kandi igihembe cyahiye ndetse amazi arakama kirahiye neza kirasaye hanyuma rero turakurikizaho gukaranga kugira igihembe cyiza cyo kurisha ubugari urafatisha ushyiremo amavuta yo gukaranga make atari nk'ayandi yo gukaranga ifiriti ni amavuta yo guhisha igitunguru wategereza amavuta yamara gushya ugashyiramo cya gitunguru ukagaragura bivuze ko guteka igihembe rwose urabona ko bitagoye nyamara wenda wajyaga wanga kurya ibishyimbo kubera ko utabikunda kubera kiriya gishishwa cy'inyuma ariko ubikoze muri buno buryo ibishyimbo rwose birakuryohera mubwiye ko ubwoko bw'ibishyimbo wabwita igihembe kimaze gusa nk'aho gihonga cyangwa se kigiye gushya ugashyiramo inyanya umwihariko w'igihembe ni uko uba urimo urunyanya rwose uri kurubonamo ubona ari urunyanya rufatika urabona ko igihembe cyawe cyaryoshye utegereze inyanya zishye rero murabona ko zahiye iyo zahiye ziba zimeze nk'isosi hanyuma turafata za ntoryi twamaze gusa nk'aho duhisha ariko zidahiye neza dushyire muri za ntoryi ibi ngibi icyo bigufasha ni ukugira ngo intoryi uze kuburya wumva ruhiye kandi bitagombye kuwutegura igihe kinini nakubwiye ko aho byari bigeze hano nk'uwashaka ndi kugikaranga ariko ku muntu ukunda nyine isosi ikaranze isupu ikaranze wayigenza gutya gushyiramo cya gihembe cyamaze kumuka neza uragifata cyose ukagishyira muri ya safuriya ibishyimbo byacu ntabwo twigeze tubiminina intungamubiri zose zo mu bishyimbo zirimo muri iki gihembe hano rero utangira guhumurirwa utangira kwirya iminwa ku bantu rwose bagira kuti urabona ko igihembe cyacu kiba gitangiye gusa neza rwa ruvange rw'inyanya ruba rwamaze kujyamo iyo ushatse rwose ushyiramo inyanya nyinshi ku buryo igihembe gihindura ibara rwose ukabibona nakoresheje n'inyanya nkeya nibutse ko mu gihembe ushatse ushyiramo idodo ushatse ushyiramo indagara hari n'abashyiramo kayote cyangwa se ibishayote mu gihembe kikamera neza hari abagikuramo potaje nk'uko ibintu bimeze bakomeza kanumba mpaka bibaye nka potaje cyangwa se akabikisha muri blender hanyuma murabona ko gikomeye igihembe cyacu kirakomeye gifite umusosi ukomeye turashyiramo amazi make cyane n'uburyo ujya igihembe ujye rwose ugifatisha ku buryo nurisha ubugari ubona ko buza bwambaye turavanze rero twongere tunombe hanyuma turapfundikira isafuriya dutegereze bitogote biraza gutogota igihembe cyacu kiraba gihiye kandi kiraba kimeze neza cyane igihembe cyacu cyahiye twakarabye neza intoki n'amazi meza isabune nziza n'ifuraha nk'uko mpora mbibabwira hanyuma murabona ko ni igihembe gifashe igihembe gisa neza urutoryi rurimo rumeze neza murumva ko na bebe nawe yiteguye kuza kukiryaho nanze kubatindira mu ntetse n'ubugari nkarisha ubugari urebe ukuntu buza bwambaye bumeze neza cyane ku buryo wumva kabisa wakwirya iminwa
Mwenye kuwashi mero wa kunzi wa Hot 250 TV ya chuhisewe Eka mwimuse ukanda kuri subscribe ni waru gambiru kanze Ukuri yi video kwa mwana ninziza Mwimuse kwa hali grupi ya WhatsApp Ure muri setting za channel Uraitu na grupi ya WhatsApp Tuzaidu sangira Umenye utanguka nye ujanya nijikuwe Nitu kwa Isabel Dusengimana Bye bye mujire ili hejiz